mutekereza yuko kandi mumbabure ntimumvugire mu mbanze vuga ibitekerezo byanjye ese ku munsi wa none wabaza abakongomani bakakubwira ko bari abantu atari abakongomani atari bene wabo ikrene ni igihugu kigenga ikrene reka nkubaze Moses igihugu kigenga kirirwa kirira kiti turapfuye ntituduhemba abakozi ntimuduhe ibyo kurya muduhe impungure moyize izo fagiteri zose nagazo zifinize kigenga cyangwa kigenga bye ikrene ntago kigenga ndagira nkubwira ko morale ya free yagarutse mu ngabo za Ukraine cyakabiri nuko ingabo za Burusiya boba bwabatashe ubwongereza bwamaganye M23 n'abayiteri inkunga bwabiteri inkunga ni bande ko ari Congo bizi niba ari Congo kandi ari Congo yagiye kubwira ibihugu byose ati nyamara hari abantu batera inkunga ya M23 komeza tugende nyine ni ibyo ngibyo sasa rero kankubwira ikintu kimwe abo bantu bayitera inkunga niba batabavuze biragoye kubatekereza bashobora kuba wenda ari leta runaka hari n'abandi bacuruzi ku giti cyabo bavuze nde urakeka ko ari nde bavuze njye ndatekereza ko ari u Rwanda harya abangaba babivuze nyuma y'uko Amerika nayo yiyamye kuko nayo yavugiye mu muryango w'abibumbye yonyine ari Amerika umuryango w'abibumbye nabo nyuze mbona ambasaderi ariko hari ikibazo mfite reka nkubwize ukuri iyi si ubwayo ntekereza yuko kandi mumbabure ntimumvugire mu mbanze vuga ibitekerezo byanjye iyi si ni muri iki gihe turimo irimo abanyapolitike ntekereza yuko ikintu cyitwa ukuri kuba ari kuri ndabisubiramo nubwo no mu bihe byabayeho rimwe na rimwe ibihugu bisa nkaho bihatse ibindi biturutse no ku mateka yabyo n'ibibazo byateje bitanakemuye ahubwo byakomerejeho bihindura uburyo bwo kuvuyanga ibindi bihugu ndakubwiza ukuri yuko iyi si ubwayo niho hantu habi hakomeye cyane kurusha ahandi uyu munsi wa none twumvikane ushobora gutinyuka gute kutamagana ikibi nuko ntakwerekana amafoto ngo urebe abantu we nayaguha ngo urebe abaturage barimo gucibwa amaguru ndeka nyaguhe yarebe kuko urebe abaturage barimo gucibwa ibirenge barimo gukora ibyo bakorwa byose urebe ubugome bukorerwa inyoko muntu iyo leta rero yitwa ya Kongo ibikora byose iza yigira umwana w'intama kuko ufite inzara n'ubusambo bwo gushaka gusahura ibyo usahura ukabyitirira abandi biri munsi y'ubutaka bwayo ukeneye cobalt ukeneye ibiki vuga uti ariko uyu ni nk'umugati abashinwa batayitwara itajya ku Barusiya ugatangira uwo ubwawe umutima ukadevia ubwonko bugacurama ukava ku kuri ntiwamagana ikibi ahubwo ukazana utuntu turi aho ngaho ibi ndashaka mbabwire suko aba bazungu batazi ukuri ariko barimo barakina barashaka gucuranga indirimbo kiseke ndashaka kubyina kugira ngo badakomendere bavuga batari ku raporo ya Jasie iziba zaragiye hanze abantu bakazibona bavuga ngo ishobora kujya mu maboko y'Abarusiya n'Abashinwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo ibi bakora rero suko bayobewe ikibazo nyirizina cya Kongo kuko uyu munsi wa none nubwo wabaza Kongo nyirizina ese ku munsi wa none wabaza abakongomani bakakubwira ko bari abantu atari abakongomani atari bene wabo bahita bavuga ko atari bo na icyo kibazo bakeza ko batavuga ko atari bo uyu munsi wa none wambwira ko Sultani Makenga ari umunyarwanda tandukanya kuvuga ikinyarwanda no kuba umunyarwanda hari n'abazungu bakivuga ariko ururimi rwe uya ibyo bitandukanye ibyo ndashaka tubitandukanye ko iriya ni case ni special kuko ni impamvu ishingiye ku mateka bo bazi banageze mu ruhare ariko igihe mutabaruka ndamwumva impamvu avuga ngo nta yemeza ko atari abanyarwanda twarabibonye mu bigaragambya ibyapa ibyo biba byanditseho twarabibonye abanyepolitiki babo twarabibonye sosiyete sivile yabo twarababonye aba shefu kutimiye babo ibyo bavuga bose bavuga batari abantu nubwa mbere se wumvise leta ya Kongo kuko leta ya Kongo niyo niyo legitime si ibyo ivuga iti M23 n'existe pas igihari ni RDF kuki ndacyura impunzi z'abakongomani zagagaye warabyumvise icyo ushaka kukubaza eske igituma M23 ijyaho ni ikihe mbere na mbere ni menace ndashaka niba warumvise ibintu byavuzwe na Ekenge yaravuze ati ikiguzi tumaze kwishyura kubera FDLR kiri hejuru cyane muri bya biganiro sinza ashobora watangiye ubwa mbere umwe wa wundi wa wundi yitwa uyu muvugizi wa leta Buyaya yabanje kuvuga ngo M23 ngo ntibakibaho ngo barashaje ngo FDLR ngo barashaje ngo ibiki noneho haje Ekenga aravuga ati ubu ikiguzi turi mu kwishyura kubera FDLR iri ku butaka bwacu kiri hejuru cyane ibyo ndashaka kubimenya FDLR
ubwayo yateje ibibazo ideoloji yavanye mu Rwanda sibyo ari nacyo gikomeye ari nacyo gikomeye biragenda abantu bamwe biyumvamo ibindi biroha mu nka z'abantu bararya abaturage bahura n'ibibazo bamwe baritwa abandi baranyanyaswa abandi barahunga kugeza n'umunsi wa none impunzi z'abarwandofoni bo mu bwoko bw'abatutsi ziri muri Uganda ziri hano ziri mihanda yose zinga muri kano karere zinga niki eske Kisekeda ajyaho yari yavuze iki yaravuze ati ndashaka gucyura abakongomani bose bimpunzi ngaca ubuhunzi ibyo ni bimwe mu masezerano bagiranye rero yari ntuza ariko mu buryo bwo kureshya yaramaze kuba perezida none se kugeza uno munsi wa none yateye intambwe kugira ngo abo bakongomani basubire iwabo reka kakubwira ibi byo tuvuga tuvugisha kuri ntawe utabizi yuko ikibazo gihari nge ngo hayi bya Sylvain Ekenge kurikirana uze kureba Sasfi uze kureba icyo Ekenge yavuze asa nka avuga ati nibyo koko twakoze strategic mistake yo kwivanga na FDR njye nkubwiye ko intera Amerika iteye abidishibaye bose bakoma mashya ngono baza nibyo ari kugisuntegeza kwa kibarije hejuru ntabwo igisubizo ari cyo ngiye nashakaga igisubizo ngaye nicyo shoboye nasusubiza gitarabaye duba na go se ngaho baza ngaho baza diswe minota yagi uyo baza igisubizo cyawe ngaye duba na go se ngaho baza ngaho baza diswe minota yagi uyo baza igisubizo cyawe yari kwiba twavuze babiri giko bavuze ngo bari ku Rwanda uratangira uta babiri gibisha umwana icyo nibo bateje ibibazo n'icyo nasubije ubudage bwigeze kutwamagana hariye utabadage bakoronije Rwanda bari ni nabo kase ibibazo byose amerika tuvu utari ko bariya nabo ntago babaza amateka uyo barayazi kuko ibyabaye hano byose barabizi ngongereza nako bwa tubuze tabo bazungu babashaka amabuye tabo bazungu babashaka amabuye ariko niko kuri none se ukuri ko bose bakuzi finaloma urabo bose batwanga mo frere akubwire bifata uko bishaka ariko ukuri kusegara ari ukuri icyo basaba wase utekereza ko ikiva muri iki kizima no kubabwira ngo mwihangane ayo mutabaruka banzo soma iyo scenario bahaya kamaze ki naga scenario ni igitekerezo cy'umuntu ariko ibyo byiyumviro byo kuri umunyacyubahiro we ibyo yarabivuze ibi rero ngasomuko kakabaye ngasomuko kakabaye ndiye basara gatekereza ku muntu amuganye oya harimo yashingiye ku byifuzo aragira ati bya ruwasoreye ayati umuturanyi wacu Kisekedi Chilombo yahaye deadline uruganda rwa Apple y'ibyumweru bitatu uruganda rukarwamaze kumuha ibisobanuro by'uburyo rukoresha amabuye avuye muri Congo mu buryo bwa fraud mu gihe Apple yatanga ibisobanuro bidafututse cyangwa ntibitange icyo gihe abanyamategeko ba leta biteguye guhita bajyana Apple mu rukiko Chilombo avuga ko Apple ikoresha amwe mu mabuye u Rwanda rumwiba kandi agakomeza gushimangira ko mu Rwanda nta mabuye tugira by'umwihariko kasiterite ayowe wolfram na wolfram coltan abawe wolfram zahari cukurwa abawe reba ujya za musanze reba hano za gicumbi hakurya naho hirya kibaba komeza akomeza agira ati kuva kera ko nzi ko twayacukuraga abagabo bagahemba bakagura abagore ibitenge andi bakayanywera aho naba nari ntuye muri Congo Shenu Daje baba naba ndora n'umwana w'umunyarwanda uburerwe nabonye ku Rusiya bukomeye uzi ko ari uguhangana na NATO ekonomi yose ya NATO kuko ntacyo badakora mu mafaranga iriko intambara n'amafaranga reba inganda zose za NATO ubungu ni nkaho zasumbirijwe n'uburusi reka nkubwire Moses nushaka ubyemere maze kubona yuko imbaraga zanyu zari mu magambo n'imyitozo ubutwara babonye ku munwa murakomeye reka muzana na gusuhuze da yizane rwose Moses uvuga ngo CNC kuki amakuri yose mabi sindi buvugane nawe uvuga yose ngo bawerekana cote faible kuri Ukraine gusa sindi buvugane na Moses aravuga na mutabaruka namutegetse muramutsamba kuri aba mu Burusiya ufana kubi gusa umutegetsi mureke Moses yivuganire na mutabaruka Moses nta bindi ngewe nshaka Moses ntunansuhuza turutsosoro ntusuhuze tabaruka avugana n'umuntu mwaramutse ho mutabaruka buraho buraho eh aho ngaho mumeze neza Norvege tumeze neza narimo n'umurikirano gucusenga ibyo bwanyu turi kumena umuceri
nta muceri mumena ahubwo wowe umeze nka Putin murimo murimeninda ahubwo none se nyuma yuko babahaye ibibunda mwibanga mukamwatangiye kubikoresha urumva umeze ute ndagira nkubwira ko morale ya Syria yagarutse mu ngabo za Ukraine cyakabiri nuko ingabo za Burusiya bwoba bwabatashe ntago ingabo za Ukraine zigipfuye nkuko bavuga ati turapfuye turashize oyo ubahubwo igitutu kiri ku ngabo za Burusiya kuko bo batinya intwaro za NATO bazi ko zira ntwaro ari intwaro zikomeye cyane kandi iyo zirasa ni precise urumva harya icyo ushaka gusubiraho nyuma hari ikintu uvuze kiwa mushinirare ngo yapfuye cyangwa yaburi irenge uriya ni ambasade ni ambasaderi wa Ukraine muri Ubwongereza ntago yaburi irenge nanjye nabwiraga Ken siko bamugize ambasaderi ariko amakuru ampa ambwiye ko ngo hamaze iminsi iri ataboneka ngo yaraburi irengero niko ambasaderi bakora kereka icyakabiri Amerika zirantwaro yemereye Ukraine ni intwaro yavanye muri stoke zayo muri Europe ubwo ni za kera rero ubu inganda zo muri Amerika urumva inganda zo muri Amerika zigiye gukora zisupplyinga Europe ariko intwaro zose bemeye Amerika yemeye igiye kuzivana muri dinuze ya mu nkambi zayo zifite muri Europe izo mutabaro kazazira sasitaragera iyo harya muri counter offensive nta ntwaro nshyashya zikomeza ari zajemo counter offensive zari nyinshi cyane intwaro nyinshi zikaze bakubise Urusiya bararirukana urumva ubu barabirukanye icyabayeho reka tubwire icyabaye icyabayeho nuko urabizi ko Amerika urumva Moses mbabara kanu kamwe Moses moyi oya umba kenshi ubu ntabwo nyikwita Moses Tarek Aziz komeza icyabaye ni iki byagenze bite icyabaye urabizi ko icyabaye nuko urumva nkuko ubeneye gutanga intwaro sibyo iyo basupplyinze intwaro urumva inganda zirakora icyabaye muri Amerika nuko habaye abarepubulike baje guhagarika gutorwa uriya mushinga wo gusa wo gushyigikira Ukraine niyo mpamvu se counter offensive ya failinze nonese bayikoze badafite intwaro batari supplied barekomenda counter offensive yabayeho urumva iyo bakoze uvuga uti muri pigwa vibaya sana umva wari wachapa wakawadwanga wakawapokonya silaha wakawatoanishai vugana na mutabaruka oya kuri iyo ngingo Moses Tarek Aziz kuri iyo ngingo ibyo rwose ceceka counter offensive buri muntu wese arimo ararira komeza none se Moses mukoraho sibyo simbumva mwerekana muvuga uburyo ikirere cyose cya Ukraine urumva buriya nta ndege ya Russia ishobora kwinjira muri Ukraine urumva airspace ariko ibisasu biraza icya kabiri umva nkubwire icya kabiri amato yose y'ingwano y'Uburusiya barayasinye ariko Tarek Aziz Moses nkubaza akabazo amakuru yuko hari mize bashyize i Moscow bagaragarizamo ibitwaro bya NATO bagiye batwara warayamenye reka nguhemize urebe imbunda ziwanyu izahe izo muri Sowede izo muri Amerika hari utwo bajya bakora ndagira nkubwire ko urumva reka nkubwize ukuri Ntakurufite yarahushije ntakurufite umva ntakurufite ntakuri oya nari nakurekeye mutabaruka ariko ibintu byose urabyishe utangiye kuvuga count of nibwira mutabaruka bayi reka mbwire gato reka nkubwire mutabaruka intego ya Putin yari gufata Ukraine urumva oya itonde oya reka kubeshya abantu hano
intego ya Putin icyambere ubanza wumve se ni intego eshatu iya mbere sibyo denazification gusenya icyo bita Azov battalion yose bakayisenya nibitekerezo bya kinazi kandi barayitwaye kandi barayirashe Mariupol byabaye reka ngusubize ukya ese wemera ko Ukraine ari igihugu kigenga ntago kigenga ni umva Ukraine kugeza uno munsi warone nkuko byavuzwe na premier ministre ngo ni protectorat ni protectorat ya west na NATO ntago ari igihugu kigenga kuko ntigishobora guhemba abakozi bacyo umva Ukraine ntiyabaho idahawe inkunga Ukraine nta bushobozi ifite Ukraine ntiyantwari ikora Ukraine nta gisirikare gifite Ukraine wavuga ko ari sovere gute ariko Moses Ukraine mbere yuko acha France Ukraine hayipo ni protectorat ni protectorate ya NATO jewe rwose je suis d'accord avec toi jewe nange nemera ko Ukraine ari igihugu kigenga kitagira ingabo Ukraine ni igihugu kigenga Ukraine reka nkubaze Moses igihugu kigenga kirirwa kirira kiti turapfuye ntituduhemba abakozi nimuduhimba ibyo kurya muduhe impungure izo facteurs zose nagazo zifinize kigenga cyangwa kigenga bye Ukraine ntago kigenga bye kure muhuhuti none se ko amasahari ya muhuhuti ni ngewe turajoje igihugu kitagira ingabo igihugu kita uhubwa ngo igihugu kirigenga kirira kiti twabuze nda kirazifite ariko ziri feble zyaguze dafite ikintu ebwe ndimo turapfuye tukagiye kubantu bya iyi ni gihari hakugiye abantu babyara bacu eh urakibutse babyara bacu ko mutu no se buri cyagiye cyagihugu cyarigengaga kiriya se kiriya cyarigengaga kuko muturete inyeshyamba zitwice miheto abantu baje ne n'inkoni bagiye kutumara si se igrindi tani hena Haiti nta bitani Haiti nuko yatereranwe yo ku rwego runi nabandi ariko gutereranwe kwigira se bivuze sasa ikiriho muri Kongo twabivuze ariko iyi weekend ishobora iki cyumweru gishobora kurangira muri iyi weekend